Ikende na kane rero kigere indegira hanutse muri zone tampo urumva ni inkotanyi zari zirimo zose ziragenda ziti mwese muze hano zikabakoresha inama zigezeho zigera ni wacu zigeze iwacu zihamagara papa ziti kuko ari bazikora umusaza mu giturage wubashywe cyane baramuhamagara bati tumize inama umusaza inama arahamagara aritumiza barangije bati abantu bagira icyo bapfana n'uyu musaza ni muze hano abaturage bakagira ngo ni ikintu kiza kubera ko n'inzara yari yarateye bataragize igihe cyo guhinga kubera iyo midugararo abaturage bisuka ari aba bene data bari bahari ari babyara banjye ari ba data wacu ari ba masenge bose barirunda ariko n'abaturage birundaho ku bwinshi kugira ngo bavuge bati buriya mbanzabugabo data niko yitwaga bati mbanzabugabo buriya baramuzi kubera ko umuhungu wa Kigali ati buriya baramuzi urumva ntabwo bari barasobanukiwe ibintu by'inkotanyi bati reka tujye hariya nagakiza baragenda barabashorera bakuri wacu bajyana babagenje nka kilometero 15 kugera ahantu hari mu cyaha aho bita cyoho icyayi cyo muri cyoha cya Rukeri cyoha Rukeri icyayi rero ni ikintu kibuditse ku buryo winjije umuntu atanabone kumuryamishimo baragenda rero barabica babishe ku bwinshi kuko uwo murongo rwose abantu bari bariyo muri icyo gihe bagerageje kugera hanze bahembwe bati wari umurongo muremure w'abantu barenze ijana baragenda rero barabica ariko mugabo bishemo data mbanza bugabo bicamo murumuna wanjye Kanamugire Innocent bicamo umugore wa Kanamugire witwaga ntako nagize Maria bicamwe abana be batatu bicamwe ne data witwaga Gashongore bicamwe ne data witwaga witwaga Kwisi bica data wacu witwaga Rwizihira bica data wacu witwaga Karuranga bica ni benshi ntabwo ushobora kubarondora ibukureke nanjye nibuke kubwizanya ukuri niyo ntango yo